Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na si. Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Bo nkuko tubimenyereye, uyu mwanya ni mwiza, uyu mwanya turawukunda. Ni umwanya w'umugisha kuko ijambo ry'Imana ni ibyo kurya bitunga ubugingo. Ijambo ry'Imana niyo ritumurikira, ijambo ry'Imana iyo ribaye muri twe rigwiriye, riturinda ibicumuro. Ijambo ry'Imana tujye turikunda. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha, mwagize neza, intambwe mwateye Imana izirebe namwe igira ikibakorera. Rero tunejejwe nyine no kwinjira muri uyu mwanya kugira ngo twumve mesaje y'Imana, kubera ko Imana niba yaduhamagaye, niba yaturaritse, ni umubyeyi, ntabwo igituraririra ubusa. Byanze bikunze haba hari mesaje ishaka kutubwira. Mbere yuko rero nsoma ijambo ry'Imana nk'uko Imana yari impaye, reka tubanze dusenge. Mana turagushima cyane kuko umubyeyi uri Imana nziza, Imana idukunda urukundo rwinshi, Imana itwitaho, Imana iturinda, Imana ibera hose icyarimwe, icyubahiro ni cyawe. Wakoze Mana kutuzana mu nzu yawe, wakoze kuguhe byiza twagiranye, wakoze Mana kutugerera mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe. Duciye bugufi, imitima yacu iciye bugufi ngo twumve icyo tubwira Mana, kandi nitwumva twumvire. Rero uyu mwanya tuguhaye agaciro, nanjye ugiye kuvuga ijambo ryawe Mwami, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Reka duturize imbere yawe Mana, uvuge natwe twumve, kandi icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amena. Rero nk'uko tubimenyereye, murabizi ko dusoma ijambo ry'Imana ku buryo buhagije, cyane ko ijambo ry'Imana rirasobanutse. Uyu mwanya rero numvise ko ngomba gusoma ijambo ry'Imana ahantu harihare, mugatega amatwi mukumva icyo ijambo ry'Imana rivuga, kuko usobanura ntabwo muri we bwinshi. Kuko tujya gusoma mu migani, imigani ni yanditswe na Salomo w'umunyabwenge. Salomo wasabye Imana ubwenge, Imana ikabumuha akabufashisha abantu. Ubwenge bwe ntabwo yabwihereranye, yabufashishije abantu, yahuguye abantu abahugura mu ngeri zose. Afite ubwiza bw'Imana, afite ubwenge Imana yamuhaye, kandi ibyo yahugusha abantu mu by'ukuri ababyitayeho, ababihaye agaciro, bagize ubuzima bwiza. Salomo rero uko yabwiraga nyine abatubanjirije, ijambo ry'Imana ntabwo risaza, natwe iyo tubikurikije, iyo tubihaye agaciro, biradufasha. Bene data rero dukurikira ijambo ry'Imana tujye gusoma mu migani igice cya 28. Ngiye kugisoma cyose, nihuse utege amatwi wumve, utahure nawe ubuhanga bwa Salomo, ubwenge bwe, utahure uburyo yaringanije imigani, uburyo yahuguraga abantu, uburyo yavugaga ibintu by'ubwenge, uburyo yigishaga abantu. Ubu rero nitwagiye kwigisha muri uyu mwanya, tumutege amatwi. Imigani igice cya 28, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Navuze umunyabwenge cyane kubera ko navuga kuri Salomo, ntangiye gusomasoma umunyabwenge, ariko igice cya 28 haranditse ngo umunyabyaha ahunga ari nta umwirukanye, ariko umukiranutsi ashira ubwoba nk'intare. Igihugu kigira abami benshi kigira amagomerane, ariko umuntu w'umuhanga uzi ubwenge agitera kugubwa neza. Umukene urenganya indushyi, ameze nk'imvura y'umugaru ikunkumura imyaka. Abanga amategeko bashima abanyabyaha, ariko abakomeza amategeko barabarwanya. Inkozi z'ibibi ntizimenya imanza zitabera, ariko abashaka Uwiteka bamenya byose. Umukene ugenda ari inyangamugayo aruta icyigenge, naho cyaba ari gikire.
uwitondera amategeko ni umwana uzubwenge ariko uwiyuzuza n'ibisambo akoza se isoni ugwirisha ubukungu bwe indamu n'inyungu mbi aba abishakiye ubabarira abakene uwizi amatwi ngo atumvira amategeko gusenga kwe nako ni ikizira ushuka umukiranutsi ngo amuyobereze mu nzira mbi azagwa mu rwobo yicukuriye ariko umukiranutsi utunganye azazungura ibyiza umukire yiyita umunyabwenge ariko umukene ujijutse aramugenzura akamuhinyura abakiranutsi iyo baguwe neza habaho icyubahiro cyinshi ariko iyo abanyabyaha bagiye ejuru abantu barihisha uhisha ibicumuro bye ntazagubwa neza ariko ubyatura akabireka azababarirwa hahirwa umuntu uhorana kubaha ariko uwinangira umutima azagwa mu byago umutware mubi utwara ubwoko ukennye ameze nk'intare itontoma n'idubu rihiga umwami utagira ubwenge akunda kurenganya cyane ariko uwanga indamu mbi ni we uzarama umuntu uremerewe n'amaraso y'uwo yije azahunga bicyohe he kugira umutangira ugenda atunganye azakizwa ariko ugoreka inzira ze azagwa bimutunguye uhinga imirima ye azahaga ibyo kurya ariko ukurikiza inkora busa azahaga ubutindi umunyamurava agwiza imigisha myinshi ariko uwihutira kuba umukire ntazabura guhanwa kurobanura ku butoni si byiza kandi si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyu k'umutsima umuntu w'ishyari ashakana ubukungu ubwira kandi ntamenye yuko ubukene buzamugeraho icyaha umuntu hanyuma azashimwa kuruta ufite ururimi rushyeshya uwiba se cyangwa nyina maze akavuga ati si icyaha uwo ni mugenzi w'umurimbuzi ufite umutima w'ubusambo abyutsa intonganya ariko uwiringira uwiteka azahaga bimubyibushye uwiringira umutima we ubwawo ni umupfapfa ariko ugendera mu bwenge azakizwa uha abakene ntazakena ariko ubirengagiza azahaga imivumo myinshi iyo abanyabyaha babyutse abantu barihisha ariko iyo barimbutse abakiranutsi baragwira iri ni ijambo ry'Imana ryanditswe n'umuhanga Salomo umuhungu wa Dawidi wimye ingoma akiri muto hanyuma Saba Imana ubwenge kuko yabonaga kuyobora ari ibintu bitoroshye Imana umuha ubwenge bwinshi cyane imuha n'icyubahiro imuha n'ubutunzi imuha ubwiza kubera ko iyo usabye neza Imana iguha neza iyo usabye neza ugusaba igihwanye n'icyo Imana nayo ibona ko ari ngombwa Imana iguha neza ikaguha n'ibyo utasabye bene data twige gusaba neza iby'Imana ishima ibona ko byayihesha icyubahiro Imana iduha umugisha rero uyu mugabo yanditse ibintu by'ubwenge ahugura abantu asobanura ibintu neza avuga mu by'ukuri umuntu uzi ubwenge uko agenda uyoborwa n'ubwenge bw'Imana ibyo akora agaragaza n'umupfapfa uwo ari we uburyo ayoba
uburyo yiringira ubwenge bwe cyangwa se uburyo yirata cyangwa se uburyo wagendera mu ngeso mbi kandi bikamukururira umuvumo kandi ntarame kandi bikamubera bibi. Rero urebye ijambo ry'Imana rirasobanutse nk'uko nababwiye ntabwo turi butinde mu bisobanuro kuko ubwaryo rirasobanutse niba bateze amatwi neza harimo ibintu bisobanutse bitwigisha kubera ko umuntu wese akunda ibyiza, umuntu wese akunda amahoro, umuntu wese akunda imigisha, umuntu wese akunda kurama, umuntu akunda kubaho neza. Rero ahanini Salomo we yagiye yigisha abantu uburyo bakora cyangwa se uburyo babaho kugira ngo babeho neza, kugira ngo barame, kugira ngo bishime, kugira ngo Imana ibishimire, kugira ngo bagubwe neza, kugira ngo barangwe n'amahoro. Yagendaga rero abisobanura. Aha ijambo ry'Imana ryabitwibukije ushaka ibyiza, uburyo wakora, ushaka gutunga, akagira umutungo urimo amahoro, urimo umutuzo, uburyo akora, uburyo yita ku bakene, uburyo agaburira abashonje, uwo nguwo rwose ngo arushaho kunguka. Imana itugirire neza. Agasobanura uburyo ahubwo uwirundanirizaho ubutunzi bubi bw'amahugu, bw'ubujura, burimo ubugome, burimo guhemuka, uwo nguwo ntarama kandi nta nubwo bimugwa neza, ntabwo agira amahoro kubera ko ngo ibyago nawe bigenda bimutungura. Urumva rero ijambo ry'Imana rirasobanutse, ijambo ry'Imana niko kuri. Tujye tugira amaso abona, maso y'umwuka, amatwi y'umwuka, tubashe kumva mu by'ukuri icyo Imana idushakaho. Dushake Imana cyane, dushake kumenya ibyo ishaka, dushake kwinjira mu ijambo ryayo kenshi, kubera ko iki gitabo cy'imigani ndagikunda cyane. Ndagikunda cyane, kirimo ubwenge, kirimo ubuhanga, kirimo inama, ku buryo uzikurikije wabaho neza, wabaho amahoro. Kubera ko Salomo yagiriye abantu bose inama, agira abana inama, aravuga ati abana biba ababyeyi babo bakibwiraho ngo atari icyaha, ati nicyo ni icyaha. Kwiba umubyeyi wawe ni icyaha, cyane ko ntacyo uba wamuburanye, cyane ko uba wamusaba akaguha. Ubwo rero urumva ko mu by'ukuri tugomba gukurikiza izi nama nziza zirimo byiza. Ahangaha ndahakunda cyane, mu bigani ndahakunda cyane, harigisha cyane. Uburyo umuntu ugenda atunganye, agenda yiyoroheje, yubaha abantu bose, kutarobanura ku butoni bivugaho cyane, ndabikunda. Kutarobanura abantu ku butoni, gukunda abantu bose, kubaha abantu bose, bituma umuntu agira amahoro, agubwa neza. Kutagira uwo wanga, kutagira umuntu ugendana mu mutima wawe wumva umwanzi utamubabarira, ukumva ahubwo urangwa n'urukundo, ubabarira abantu bose, ubaha abantu bose, bituma nawe ubaho neza, ugira amahoro. Burya ni byiza kubaho nta muntu muhanganye, nta muntu murwana, nta muntu mutukana igihe cyose, nta muntu muhora murebana nabi, muhora ubyuka ujya kureba ibyo yakututse nawe umusubira, ibyo ni akaga. Imana idufashe cyane, Imana itugirire neza, dushake ubuzima bwiza bworoshye, ubuzima bw'urukundo bukunda abandi butirengagiza, ubuzima buciye bugufi butishyira hejuru, ubuzima bukunda Imana bukayikundisha n'abandi, ubuzima buri mu ibyiza. Rero bene Data, Imana ibahe umugisha. Iri ni ijambo riduhuguye uburyo tugomba kugendana n'Imana, uburyo tugomba kubaha amahoro, tugashaka ubuzima buduhesha amahoro mu rwawe ruhande, ugerageze no kubana n'abantu bose amahoro. Rero Imana ibahe umugisha, reka dusenge. Mana, turagushimira ku ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo riduhuguye kandi koko, ijambo ryawe nitabaza ritumurikira, ijambo ryawe ririmo impuguro zose dukeneye, ijambo ryawe turikurikije tubaho amahoro. Rero uduha amaso y'umwuka, uduha amatwi y'umwuka, uduha imitima iciye bugufi kugira ngo tugendere mu bushake bwawe Mana. Nuko rero abumvise iri ijambo bahabwe umugisha, abazaryumva nyuma nabo bazahabwa umugisha. Reka twese mwami dukomeze twagure ubwami bwawe, kandi icyubahiro kibi cya bihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sira.